Haleluya, bwoko bw'Imana, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubasuhuza mbifuriza umunsi mwiza ndetse n'igitondo cyiza cyo kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu 2025. Mukomeze kugubwa neza kuri iyi sabato turiho. Uyu ni Mwamini. Aha tugiye kuganira amagambo meza cyane aboneka muri Bibiliya. Mbese nawe ujya wicara ugasoma ijambo ry'Imana? Mbese hari igihe ujya wumva nawe hari icyo wavuga? Aho nahawe kugira ngo ubashe kugira icyo utekerezaho, kuko hari ibintu byinshi Imana yagukoreye. Nawe ushobora kwicara ukaba wagira icyo wavuga, wabwira abandi bantu. Aha tugiye kuganira amagambo meza cyane aboneka muri Zaburi 126 umurongo wa gatatu. Zaburi 126 umurongo wa gatatu haravuga ngo, tubaye tuhagere, ukuvuga ngo muri Zaburi 126 umurongo wa gatatu haravuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Ese wowe ubwawe iyo wicaye ugatekereza, ugasubiza inyuma yawe hahise, cyangwa se ukareba aho ugeze ubu ngubu, ubona hari icyo wowe wafata ukumva washi? Uramutse ufashe iki gitabo wowe hari ibyo ubona wasoma umurongo ukumva uranyuzwe? Ese ujya wicara ugafata Bibiliya wowe ugasoma? Ni njyewe nari ndi kukubwira ngo niba utajya ufata iki gitabo ngo ugisome, iki gitabo kirimo amagambo menshi meza ahumuriza umutima. Ubu rero nanjye nari musanzwe muzi iki gitabo, ngiye kucyegera ngisome, kandi tuzajya tugisomana uko bwije n'uko bukeye. Ushobora kuba ugira ubute bwo gusoma, ushobora kuba utazi gusoma, cyangwa se ugira umwanya mukeya. Bana nanjye kuri Mwamini TV, dukomeze tuganire. Ubundi aha tuzahungukira ubwenge bwinshi kandi buzatubasha kubaho muri iyi si turimo. Niba ukiza kuri Mwamini TV, turakwibutsa gukora kuri like, share na comment. Aha dusomye ijambo rimwe riboneka muri Zaburi 126 umurongo wa gatatu ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Kandi koko turabihamya. Dufite impamvu nyinshi zishobora gutuma duhamya yuko Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe tukaba twishimye. Hari ibintu byinshi biba byaradutwaye ubuzima, tukaba tukibaho, tukaba tukiriho, tukaba tugihumeka nk'uko w'abazima. Hari ahantu henshi twagiye Uwiteka aturokora, adufasha, aducira inzira nziza kandi itunganye, kandi turi abanyabyaha. Ese wowe uhindukiye wasanga hari icyo Imana yagufashije mu buzima bwawe? Niba hari icyo Imana yagufashije, garuka kuri Mwamini TV. Njyewe twavuganaga nari Mwamini, kuko hari ibyo Uwiteka Imana yankoreye, kandi ndicara nkagerageza kwishima. Nje hano kuri kamera ndetse no kuri Mwamini no kuri ya televiziyo yacu duhora dufiteho ibintu byinshi bitandukanye. Ndakubwira ngo nta rungu kuri Mwamini TV. Tuzagerageza tubakinire amafilime, muzakina, muzaseka, muzishima, muzanababara n'ikindi gihe. Ariko ahangaha tugarutse mu ishusho noneho tuvuga ngo Uwiteka Imana hari ibyo yadukoreye, ariko natwe turishimye. Haleluya. Ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi twagiye turwana nabyo muri ino si, birazenguruka bikajya bidukubita, bikaduhindukiza, tugatega imisaya, bigakubita ibindi bikagira mbega imiringoti, tukayihinguka, tukayizamuka, tukabiranduka, tukagira gute, ariko tukaba tugihagaze twicaye turi gushima Imana, duseka tuvuga ngo Mana warakoze. Haleluya. Niba wumva nawe hari icyo Imana yagukoreye,
andika muri comment uvuge ngo amena. Vuga ngo amena, kuko hari ibintu byinshi Imana igenda ikorera umuntu, kandi kubera ko tutari abakiranutsi, si uko hari ibintu byinshi tuba twarakoze binezeza Imana, ahubwo ni uko Imana iba yaturebye ikavuga ati mwana wanjye baho, kuko hari abandi bantu benshi bashobora kuzakwigira kubaho. Uyu munsi ni isomo dusomye isomo rimwe, ariko ubutaha kurikira ukomeze kubana natwe, tuzagenda dusoma andi masomo menshi. Iyi ni Mwamini TV. Bye bye.